We'll be right back.
hanyuma nimufata maso yanyu muranga guze hano niturangiza injiremo hano bahoze bizu tandukanye zibafasha kugira ngo borusho gukomeza akazi kabo tujye kunyuramo bita dukata twihuta ndetse cyane turi buganirire akose saka kumenya mwiga makanga ya mese makatano P6 na senior 3 P6 na senior 3 nikanjele kwa mwungu P6 wile kwa wawari wa mwungu P6 mwungu chijia mwichizi mwungu ya hiyo ee awe yendo uchale kani it's a promotion ee mwungu ya mwungu ya kusa ni promotion mwungu wa mwungu senior 3 ee nawe jadi meja dia kali ini. Apa kali ni? Apa nama mas? Mas fisik sila. Mas tadi. Mas multi. Mas multi. Eh, kita bicara hari ini. Indi promosiyo ngiye kuyiha umuntu mutoya mu myaka umuntu muto mu myaka ninde ninde ni wowe nawe ugenda wicare hariya yigire hejuru umurebe solange muri iyi minsi turi gufatanya nawe ni umunyeshuri wiga muri kaminuza wimenyereza umwuga w'itumanaho kubimenyereza rero nabo turabakira kimwe n'abashyitsi bose turabakira mwicare rero mugubwe neza mwisanzure mwumve mutuje mutege amatwi ikiganiro tugiye kugirana bigako tutari buze kuba kirekire cyane noneho mufate n'umwanya wo kuza kugira ibyo mubaza kugira ngo murusheho gusobanukirwa n'imikorere y'inteko ishinga amategeko ariko ndagira ngo mbanze mbabwire ko ayo mazi ari imbere yanyu niyo mitobe isa n'umuhondo basigaye imwe oke birakemutse murakoze cyane nagira ngo rero tuganire munatega amatwi ndatangira mbabwira ko burya habaho ubutegetsi butandukanye aho ubutegetsi butandukanye ntabwo habaho inteko ishinga amategeko gusa nk'uko ariyo mbaje gusura aho ubutegetsi bungahera butatu kugira ngo tuze kumvikana ku bantu bicaye imbere ahantu hariho ututumikoro iyo ushaka kuvuga hari ahantu imbere yawe ukanda iburyo kanda aho turebe iyo ukanzeho bigahinduka umutuku uba ushobora kuvuga iyo bibaye icyatsi kibisi urategereza ni ukugira ngo uza gufata ijambo uze gukanda noneho mwongere mukanda ho tuzimye twese urakoze cyane habaho rero ubutegetsi butatu nari babashije ngo ubuhe umuntu umwe ashaka tujye hejuru atubwire